aho Maroc ifashe ya mbere gutera inkunga igihugu cya Ukraine ikabiyikubise ibifaru 120 bya kabuhariwe. Ibi ngibi nibyo bimaze kwemezwa ko ari byo bigiye kujya mu gihugu cya Ukraine. Ni ibifaru by'ubwoko T-72B bikaba bimaze kwemezwa ko byanze bikunze ibi ngibi bigomba gukora ibishoboka byose bikerekeza muri Ukraine. Yes, ndagusuhuje nanone ngo ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vidi Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse ndizera ko muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu Maroc iciye agahigo ko kuba icyo gihugu cya mbere muri Afrika cyemeye gutanga inkunga mu gihugu cya Ukraine. Ibi ngibi bikaba bitangajwe mu kanya gashize aho Maroc ifashe ya mbere gutera inkunga igihugu cya Ukraine ikabi kubise ibifaru 120 bya kabuhariwe. Ibi ngibi nibyo bimaze kwemezwa ko ari byo bigiye kujya mu gihugu cya Ukraine. Ni ibifaru by'ubwoko T-72B bikaba bimaze kwemezwa ko byanze bikunze ibi ngibi bigomba gukora ibishoboka byose bikerekeza muri Ukraine. Mbahaye ikaze mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru atari ivumbi ndetse nge nabakurira hirya no hino nkavuga ntabatara mu ngomba kubagezaho amakuru. Niba mwaramaze gukanda subscribe mwarakoze cyane ndetse niba na utaraye kandi urimo urakererwa cyangwa se ukaturira mu mibare wakabaye warakanze subscribe noneho ubundi ukajya ubasha kudukurikirana kuri Rwanda Paparazzi TV televiziyo imwe rukumbi gusa kugeza amakuru atari ivumbe atarimo ibihuha ndetse ntabemo n'amakabya nkuru ni wacu hano uba wahageze. Reka tugerageze twihute noneho tubanze turebe niki kiri kuvugwa hanga muri Maroc nyuma yuko nayo bivugwa ko yashobora kuba yarabisabwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuba ishobora kuba iya mbere muri Afrika kwiyemeza gutanga imbunda Kiev. Ibi ngibi ni bimwe byagiye bitangazwa mu makuru ndetse ayo twagiye tubasha kubona bivugwa yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari ishobora kuba yarumvishije Maroc kuba ishobora guha imbunda Kiev. Ibi ngibi ntabwo byigeze bidiskitwaho cyane yuko Amerika bitarabikoze gusa icyangombwa ikirebwa nuko Maroc ishobora kuba ariyo ibaye iya mbere muri Afrika kugira ngo ibashe kugaragaza uruhande iriho. Niba mubyibuka mu nama ya ONU bahamagaye ibihugu byinshi byo muri Afrika kugira ngo bibashe gutora ku mwanzuro niba bishyigikiye intambara ya Ukraine n'Uburusiya. None ibihugu 24 nibyo byabashije gutora bivuga ko bitayishyigikiye ibindi 54 birifata byanga kugira ahantu bihagarara. Mu bihugu byifashe na Maroc yarifashe ariko Maroc ngo ibi byose nubwo yabikoze kwifata ngo yabikoze kubera ko yumvaga idashaka kugira ngo izashyamiranwe cyangwa se izarebana y'ingwe n'Uburusiya. Ibi ngibi yarabikoze ariko haciye nk'ibyumweru 2 uyu mwanzuro wamaze gutorwa nibwo Maroc yaba bashije kubona ko noneho ministre w'ubanye n'amahanga Sergei Lavrov yaje mu gihugu cya Algeria kandi iki gihugu cya Algeria yewe barebana y'ingwe ndetse na Maroc. Noneho aha niho noneho umubano w'ibi bihugu wahise uzamba neza batangira kurebana y'ingwe ndetse nanone ibi ngibi kuba uyu mwanzuro ngo waba wafashwe. Maroc yavuze ko yabikoze ku bushake nta n'uwayihatirije ahubwo ikaba yabikoze ku bushake cyane ari ukugira ngo ibabaze Uburusiya ibereke ko byanze bikunze nabo kuba baraje kwemeza ko bagomba ko bashyigikiye Algeria kandi ari umukeba wabo ndetse ikaba inashyigikiye cyane Algeria kuba ishaka gutwara ibirwa bya Sahara kubyita ko ari ibyayo kandi ibirwa bya Sahara bibarwa nk'aho ari ibya Maroc. Rero Maroc na Algeria nibyo bahora bapfa ibi birwa bya Sahara bashaka ko Algeria ishaka ko byakwigenga mbese bakabona ubwisanzure kandi Maroc ikavuga ko bidakwiye kuko ni ibirwa byayo. Murabizi ko Algeria ndetse na Maroc bari mu burasirazuba bwa Afrika. Rero kugeza ubu ngubu bakaba borwa ari ibyo bintu urebye bapfa cyane kandi noneho ngo Uburusiya bukaba bwaramaze kwinjira muri ibi ngibi gukomeza gushyigikira Algeria. Ibi rero ni
nibyo Maroc yavuze iti hano harimo n'agasuzuguro ibyo twakomeje kuba kubaha Uburusiya na Moscou kugira ngo two kwivanga mu bintu byabo ariko noneho barimo baraca uruhinga nyuma bakajya kwereka yuko bashyigikiye Algeria mu bintu irimo byo gushaka kugira ngo bashyigikire bino birwa bya Sahara ngo bibashe kujya kubona ubwigenge ati ntabwo ibingibi rero ni harimo n'agasuzuguro ntabwo narwe dushobora gukomeza kurebera gusa nibwo bahise bafata umwanzuro wihuse cyane noneho bahita biyemeza gutanga izo mbunda zose imbunda by'ibifaru gusa 120 ahubwo hari n'ibihugu byinshi byo mu Burayi barushije inkunga kuzo basanzwe batanga muri Ukraine nkuko bakomeje kubivuga Perezida wa Maroc uyu nguyu yavuze ko we nta muntu wayigeze amuhatiriza kuba yahaye Ukraine inkunga mu bushishozi bwe n'ukuntu Umurusiya akomeje gusenya iki gihugu cya Ukraine ngo yabirebye ngo byanze bikunze abona bikwiye yuko iki gihugu gikwiye guhabwa inkunga mu buryo bushoboka bwose bakaba ariyo mpamvu babikoze ngo barebe ko nabo bashobora kuza mu bashobora gufasha kugira icyo bafasha Ukraine angayo nguko ngira ngo murabyumva ibyo Maroc yemereye guha Ukraine byenda mbere yuko dusoza bavugaga ko ibingibi bizatangira kubahirizwa mu cyumweru gita bazohereza ibifaru 18 mu kindi kizakurikira bohereza ibifaru 40 nyuma yaho bazohereza ibindi 20 hanyuma mu kwezi kwa gatatu kuzajya kugera ibi bifaru byose ngo byamaze kugera mu murwa mukuru wa Kiev ndetse bakaba bavuze ko bazabaha ibyo bifaru noneho bakagenda banabaha n'amapiyesi azajya simburwa muri bimwe mu byuma byabyo bikunda kuba byapfuye mbega bikunda kwiyenza bigapfa ibyo ngibyo n'amapiyesi mbega ni ukuvuga asimburwa aba yapfuye nabyo Maroc izakora ibishoboka byose ibyohereze bijye muri Kiev ubundi bakubita Umurusiya batanzitse nta bintu by'imikino ngayo nguko ngira ngo murabyumvise ukuntu bimeze Maroc niyo cyo gihugu cya mbere kigerageje kwerekana yuko kiri ku ruhande rwa Ukraine ndetse kikanatanga n'ibirwanisho byinshi cyane kujya gukubita Umurusiya reka dusubire mu kanya ntuge kure reka nkuzanira amakuru yandi y'intambara ndetse bifitanye isano n'aya ngaya uka mu gihugu iki gihugu nzagipfiramo ni igihugu cyanjye byanze bikunze ntaho nshobora kujya leta z'ubumwe za Amerika n'Ubwongereza nibo bafashe ya mbere bari kumubwira ngo asohoke mu gihugu ubwo perezida Vladimir Putin ingabo ze zari zimaze kwegereza Kiev ziraho hafi yayo zahayigereye rwose zisa n'izayigeze hafi nibwo abanyamerika bakomeje kubwira uyu mugabo ngasohoke mu gihugu aziba muho ubuhungiro Zelensky yarababwiye ati ntabwo nshobora naba ndi perezida bwoko ki sinshobora kuva mu gihugu abaturage banjye aho bari nzemera mpangane nabo ndetse tugumane nabo ku munota wa nyuma tukiri kumwe nabo nta mpamvu yashobora gutuma mva mu gihugu ibingibi abaturage ba Ukraine babikundiye cyane perezida Zelensky ndetse n'abasirikare barabimukundira bitewe nuko yakomeje guhagarara nk'umuntu w'umugabo none haravuga tuko byagenda kose ntabwo nshobora kuba natusha gusiga abaturage banjye mu ntambara yakomeje kugumayo n'ubu ngubu akaba yaratarasohoka ubu rero akaba yerekeje muri leta z'ubumwe za Amerika mu ruzinduko rw'iminsi 3 aho azaba ariyo aganira na leta z'ubumwe za Amerika n'abategetsi bayo ndetse hari n'indi nama azitabira azaba arimo ndetse ibingibi nubwo byabaye bwose Perezida Putin akimenya yuko uyu mugabo yagiye mu gihugu cy'Amerika yavuyeyo ajya kuri televiziyo aravuga ati uko byagenda kose ndabizi nta bindi bimujyanye muri leta z'ubumwe za Amerika ati icyo agiye gukora ni ugusaba imbunda ariko kandi icyo nshaka kugira ngo mbisubiremo nanone yavugaga adaseka murabizi ntabwo ajya akunda guseka yagize gutya aravuga ati uko byagenda kose byanze bikunze yewe ndababwiza ukuri ibyo twagiye gushaka muri Ukraine igihe cyose tuzaba tutarabigeraho ntabwo tuzigera duhagarika intambara ati nibakomeze bamuhe ibyo ashaka
noneho ubundi natwe turahari gatanu kuri gatanu nibwo tuzabasha gukora ibishoboka byose kugira ngo turebe ko tushobora kuzahuza na dushobora kuzagera ku byo twebwe twifuza. Yakomeje nanone arimo arabivuga Vladimir Putin, aravuga ati mu byo dushaka tugomba mbere na mbere kubona izi ntara zacu twaharaniye ndetse abaturage baho biyemeje kuvuga yuko bashaka kuba Barusiya, Kherson, Zaporizhia, Donetsk ndetse na Luhansk. Ati izi ngizi zo rwose tugomba kuzazigaruza uko byagenda kose. Uwo ni Vladimir Putin. Perezida Zelensky ari ku kibuga cy'indege yavuze ati ngo ndagiye ariko Umurusiya anyitege ningaruka. Anyitege rwose azaba abzi neza ko byanze bikunze hariya ngiye kuva ngiye kuza mfite imbaraga nyinshi cyane zidasanzwe. Ibi ngibi nubwo yabivugaga bwose yabivuze nanone arimo abihamya ndetse akomeza avuga ati ntabwo nzagaruka nkuko nagiye ahubwo byanze bikunze nshobora kuzahava mfite ibintu byinshi mpungukiye muri iyi nama ngiyemo ndetse byanze bikunze nziko ningaruka Abarusiya byanze bikunze bazahura n'ikibazo gikomeye cyane. Mbere yuko yabanje kugenda yabanje gukoresha inama n'abajenerali be ndetse n'abandi bakozi ba leta baba muri cabinet, abanza akorana n'abinama ndetse buri umwe agenda agira ibyo amushinga kugira ngo bakomeze bakora akazi. Ndetse aravuga ati ndabizi Abarusiya n'ubundi baraza gukomeza babibasire muri iyi minsi nk'uko basanzwe batukubita ibisasu bidahagarara, ariko kubw'Imana turabizi ko duhari. Arababwira ati buri muntu n'urwego ayobora, ndabasaba kugira ngo murukomeze cyane kandi namwe abasirikare muri mu ntambara hakurya mu burasirazuba mushiremo imbaraga. Ndashaka kumva ibice byose twiyemeje gufata turimo tubigaruza. Uwo ni Perezida Zelensky. Ndetse nanone tukaba tukikomeza gukurikirana amakuru ye kugeza ubwo azaba yagarutse tumenye neza neza ibyo yaganiriye na mugenzi we Biden ubwo yanamusuraga, nawe yari yarigeze kumusura. Ariko noneho ubu natwe turashaka kuza kumenya neza niba yagiye gusa ibyo baganiriye, dore ko Perezida Zelensky yayikumburiye no kuba ashobora kugendera mu ndege. Yari amaze igihe kinini cyane atiyicarira mu ndege ngo agende nk'abategetsi bose noneho babashe kuba bamwakira mu kindi gihugu. Kugeza ubu ngubu biravugwa ko yamaze kugera mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko ku buhanga bw'amashusho turaza kugerageza nayo tuyabashakire turebe yamaze gukandagira hano Washington muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Reka twihute tujye mu yandi makuru witeka akomeza guheza agire. Njyewe ndahari gatanu kuri gatanu.